Murao nitwa Kazunga Rama ndi videographer. So nganifuje ko uyu munsi turi buze kuganira uburyo ushobora gusettingamo kamera yawe kugira ngo ibe yagwa amashusho meza aryoheye ijisho. Nucikwe biri mu Kinyarwanda. Ya ndagarutse muracyari kumwe na Kazunga Rama. Ndagira ngo uyu munsi tutangire twiga ku bijyanye na white balance. White balance ari byo bijyanye n'amabara. Akenshi hari igihe tujya gushooting ahantu ugasanga amatara bashizeho ameze nabi, cyangwa se sale ubwayo irasa nabi igatuma amashusho yawe higanzamo ibintu by'umutuku cyangwa se ibintu by'ubururu. Uyu munsi ndagira ngo mbe nakwereka icyo wakora usanze wisanze muri ahantu nk'aho ugasanga amashusho wifuzaga ntabwo ariyo kamera yawe iri kuguha. Icyo ukora cya mbere, ukora icyo bita white balance, aribwo buryo bwo kuba wahindura uburyo amashusho agaragara. Hari inzira nyinshi ariko ndashaka kubereka zimwe muri izo wakwifashisha. Ushobora kuza hano kuri white balance. Hano white balance iyi K igufasha kuba wagabanya umutuku cyangwa se waba wakongera umutuku. Ni ukuvuga ngo uko ugenda umanuka, ni ukuvuga ngo igenda igufasha kuba wasatira ubururu. Ni ukuvuga ngo uko uzamuka niko igufasha kuba wagenda usatira ibara ry'umutuku. Ni ukuvuga ngo rero ubwo nuramuka wisanze ahantu ukabona amashusho yawe aratukura cyane, bigufasha kuba wamanura ike wisanga bwa wa mutuku uri kuwuvanamo. Ikindi wakwifashisha iyo amashusho yawe ubona ko ari umutuku, uza hano urabona handitseho white balance. Iyi YB ni isobanura white balance. So iyo ujemo hano ukaba wakirikamo, urabona baguha aga gatabro. Agatabro kagufasha kuba wahindura ibara ryawe. Ni ukuvuga ngo uko ugenda usatira hano kuri aka kazu hano hejuru, biguha ibara ry'ubururu rivanzemo n'icyatsi. Iyo umanuka no hasi biguha iri bara mu Kinyarwanda sinzi ariko ni pink. Biguha ibara risa nk'ubururu ryivanzemo na pink. Iyo ujemo hano nabwo niko bigenda, iguha ibara ry'umutuku ryivanzemo n'icyatsi. Ni ukuvuga ngo uko ugenda usatira urabona udropinga akantu. Ni ukuvuga ngo utwara akantu. Ni ukuvuga ngo uko ugenda usatira hano, ni ukuvuga ngo niko bigenda biguha ibara risa nkaho risatira ubururu n'icyatsi. Ni ukuvuga ngo uko umanuka bisa nkaho biringaniye. Ni ukuvuga ngo na hano hasi niko biguha ibara risa icyatsi. Na hano hasi biguha ibara risa ubururu na pink. Ibintu byo nagira ngo tuganireho bigufasha kuba settings zawe aho uri wahuye n'ikibazo kijyanye n'umutuku mwinshi cyangwa se n'ubururu bwinshi, bigufasha kuba wabugabanyamo cyangwa se ukaba wakongeramo ibara wifuza. Ikindi ndabwira ati turi kumwe kandi tuzagera kuri byinshi.